Hey, what's up, what's up? Scratch the DJ. Good morning! Good morning! Hey, what's up, n'umusore wanyu, Scratch the DJ. Ese turi kumwe cyangwa ntituri kumwe? Hari ibintu byinshi cyane birimo biraba, ndagira ngo nawe ushyiremo ikirenge, dutere imbere, tugendere hamwe. Ni igihe cyo guhinduka, igihe cyo gutera imbere, igihe cyo gufashanya, igihe cyo kugira umwete, tugakora tukava hasi. Hari ibintu byinshi biri guhinduka mu buzima muri iki cyumweru, cyane cyane ko hari ibintu nize byamfashije kandi namwe nkeka ko byabafasha. Niyo mpamvu nje kubibaha kugira ngo namwe bigire icyo bibafasha mu buzima. Hari ibintu byo kwirinda n'ibyo gukurikiza. Hari ikintu cya mbere tugomba gukurikiza cyane, aricyo bita discipline. Discipline ntabwo ari ikintu kikubuza amahwemo buri munsi kugira ngo ntugere ku cyo ugeraho, ahubwo discipline ni uburyo ukora ikintu kugira ngo ugere kuri proje yawe ufite, kugira ngo ugere ku cyo ushaka kugeraho, utitaye kuri mood ufite, utitaye ukuntu wumva umeze mu mubiri cyangwa ukuntu wumva umeze. Nicyo bita discipline. Ni ukuvuga ko buri kintu cyose buri munsi ufite objective yo kugeraho, kugira ngo uyigereho uritanga mu buryo bwose bushoboka kugira ngo uyigereho. Icyo kintu nicyo kintu cya mbere gituma umuntu agera ku ntsinzi ashaka kugeraho mu buzima. Ikintu cya kabiri nize muri iki cyumweru kandi cyamfashije cyane cyo kwirinda, ni ikintu bita procrastination. Ni ukuvuga yuko ukunda gushyira ibintu wagombye gukora uno munsi ukabishyira ejo, ejo hagera ukabishyira ejo bundi, bigahora ari ibyo ngibyo bituma utakaza ibyo ufite ntubigereho. Procrastination ni ukukirinda cyane. Mu kuburyo wakirinda rero ni uko ikintu cyacu cyose ugomba kugikora nonaha. Nimba wumva kiri muri objective zawe, kiri mu bintu ugomba gukora, bishyireho umwete ubikore nonaha. Nimba utabikoze neza nta kibazo, urabikosora nyuma, ariko ubikore. Ni ukuvuga ko tera intambwe ubikore, niyo yaba ntoya ariko ubikore, utitaye kuko umeze wumva umeze mu mubiri, ahubwo witaye yuko ari objective, ari ikintu ushaka kugeraho. Icyo kintu urumva ko kijyanye na discipline navuze mbere. Urumva ko procrastination, kwirinda gushyira ibintu ejo hazaza, ahubwo ukabikora nonaha. Ikintu cya gatatu ni imyitwarire, uburyo witwara bwa buri munsi, kuko uko umeze uyu munsi biterwa cyangwa se byaturutse mu myitwarire yawe ufite buri munsi. Tuvuge mu gitondo urabyutse, ikintu cya mbere ukoze ni ugufata telefone ukareba amamesaje abantu banditse mu magurupe, banditse mu biki, ubwo se urumva umunsi wawe ukuntu uba uwutangiye. Nimba hari inkuru mbi, umunsi wawe uratangira nabi. Nimba ari inkuru nziza, ubwo aho ngaho ni amahirwe. Ariko ni kangahe se uzagira inkuru nziza? Ahubwo akenshi nk'uko amakuru ajya abivuga, akenshi aba arimo ibintu bitari byiza gusa. Ikintu gituma ugira imyitwarire myiza, nimba wumva ko hari proje ufite ugomba guteza imbere, haguruka mu gitondo, ikintu cya mbere ugomba gukora, reba mu byo ufite byo gukora umunsi, uvuga uti iki ngiki nicyo gikomeye, reka ngihereho. Iki ngiki nicyo kirakurikira, nicyo cyibanze, reka ngihereho. Nkurikizeho iki. Umunsi uburagiye gutyo na gutyo. Niko kuntu uteganya umunsi wawe ukagera ku byo ushaka kugeraho buri munsi. Ni ukuvuga yuko imyitwarire yawe ya buri munsi igira icyo ituma uba cyo uyu munsi. Ikindi gikurikiyeho cya nyuma aricyo nshaka kubabwira, ni ikintu twakuranye. Hari ikintu twakuranye abantu benshi cyane. Urabona ikintu cyo kutagira inshingano. Inshingano ni ukuvuga ko nimba hari ikintu ugomba gukora, ari wowe kireba, ni wowe kireba bwa mbere. Niko kugira inshingano. Reka nkwereka ahantu hambere wataye inshingano zawe, kandi bigenda bikura buri munsi. Uri gukira umwana, uri gukina n'abandi, ugakora ikosa, mama akakubaza ninde wamenye iki kirahure, ninde wakoze iki kintu, ukavuga ntabwo ari njyewe, ni kanaka, nuriye, ntabwo ari njyewe, ukabyivanaho. Icyo ni ikintu kibi cyane. Reba ubu ngubu ibintu byose ukora, ukavuga ati ni kanaka. Oya, ati ni ukubera ko habaye iki kintu, ntabwo ari byo. Reba, ni wowe bwa mbere bireba. Niyo mpamvu nahereye kuri discipline. Iyo ufite discipline yo gukora ikintu icyo ari cyo cyose bitagendanye n'uko wowe wumva umeze cyangwa se kubera iki cyabaye, tuvuge urundi rugero rworoshye, urabyutse mu gitondo kuko tuvuge korogati yashize,
ugize umujinya ugize gute ibintu byose uwo munsi uragenda ubitera umujinya bitera umujinya bitera ni wowe wa mbere kugira ngo ibyo bintu bihinduke nta wundi bireyo urumva yuko aho hantu wataye inshingano yawe ni ugushyira umutwe wawe ku murongo ku buryo ukora gahunda zawe neza yari scratch the DJ nimba wumva izi nyigisho nize nimba wumva ibintu mvuga bifite injyana nawe numva byakufasha bishyire mu bikorwa turi kumwe cyangwa ntituri kumwe discipline kwirinda gushyira ibintu ejo hazaza kugirira imyitwarire myiza ndetse no kugira inshingano ikintu icyo ari cyo cyose kibaye mu buzima ni wowe ufite ububasha bwa mbere bwo kugira icyo ubikoraho ni wowe ufite ububasha bwa mbere bwo kubihindura nimba wumva yuko ukeneye imana ujya kuyisenga nimba wumva ukeneye amazi ujya kuyashaka nimba wumva ukeneye kurya ujya gushaka ibiryo nimba wumva ushaka gutsinda mu buzima kujya ujya gushaka iyo ntsinzi nimba wumva utameze neza mu buzima bwawe niki wakora kugira ngo umere neza mu buzima bwawe ariko aho ngaho nukwirinda ikindi kintu kimwe kwirinda kwishimisha gakanya bikazakugendaho ubuzima bwawe bwose busigaye niyo handi umuntu avuga ati ah tubaho rimwe gusa akabafasha ikirahure kimwe kigira icya kabiri kandi ibibazo ntitubihuje gutyo ugenda uta inzira rero niwo ufite ubasha bwa mbere bwo kugaruka mu nzira yari scratch the DJ nagira ngo mbagirize inama niba mvuze zigufashije subscribing kuri ino channel ucommenting aho hasi umbwire ko ubitekereza icyo umbwira cyayo cyose ngenda cyakira kugira ngo nkomeze mbahe ibintu byiza cyane mukomeze mu sharing ni ukuvuga ngo bihe n'abandi rusangize n'abandi nabo bigira icyo bibafasha mu buzima ariko ndabizi ko ikintu cya mbere turi kuri iyi si nitwe tugufite ubasha bwo guhindura ubuzima turimo bwa buri munsi gira icyo ubikoraho subscribing uhe abandi babirebe hanyuma tujye tuba turi kumwe buri gihe turi kumwe cyangwa ntituri kumwe yari umusore wanyu scratch the DJ ndabakunda cyane scratch the DJ.